jewe reka mitena nababwiza ukuri abari mwirwa munyaka passe ntazo nta nzabaha Claire ntawe nzabaha aba diaspora benshi birumvikana bo hari uburyo to twagire bikizere urumva umuntu ari muri America uri hano mu Rwanda n'umuzi bakaba barize gute uko naba muke iyo utabonanye n'umuntu uzabicunge n'umuntu uvuganye ku telefone Wakazowe kurikiye TBT Rwanda nkuko mubizi rero ngiye ndi Juliet Mutamba mbandi kumwe na mugenzi wanje Claire Hombazen Claire Mezuti ndabashimira imana muta Yes nkuko rero mumaze kwimenyera inshuro nyinshi tugenda tubahereza ama topics atandukanye uyu munsi none tujye kuganira ku kintu cyavuzwe iminsi yashize cyane ndetse n'inzego za leta zikabijyamo kijyanye na pasi ariko mbere yuko tuvuga kuri pasi nagira ngo ubaye utarakora subscribe byaba byiza ukoze subscribe ndabinginze none so ubwa mbere mbinginze cyane muturemere muturemere mukanda kuri subscribe byonyine nurangiza wumva umwuka wera guhata no gukora share comment na like nabyo bikora ariko subscribe yes numara kora subscribe hanyuma uze tubwire pasi urayemera cyangwa nago yemera ese Claire hari ama pasi ajya umuntu ashaka gutera pasi bigakunda abantu bagakora ubukwe nkiri kuri ibyo ariko mbanze nihanangiriza abantu tugitangiye ikiganiro niba tuvuze ku bintu bya passe njyewe reka mitena nababwiza ukuri abari mwirwa munyaka passe ntazo nta nzabaha Claire ntawe nzabaha urumva wandene wale tukandene muremera ibiki noneho njyewe mujye muzi mwaka nazi bima munyenge yego mujye wenda ushaka ajya kwigereraho ibintu bya mapasse umuntu Jo dukiraho ngaho hari abantu badukurikiye babari benshi ushaka kwibaza ngo passe ni iki passe abantu wenda batumva passe cyari cyo passe ni nk'ukuntu umuntu ashaka kubona umuntu kwa Juliet wa mpostinze cyangwa muraziranya katuga ati wampaye iki cyane wa mundeme ngo ndeme ngo ndeme azifuni hari abadusuhuje hari abadusuhuje ngo wandeme crepe ako nawe ugireba nubona ruwo kuremerwa mu sibyo Yewe usera rwandaga niki koko njya mubiri Yewe nawe nzongera no kuzima wowe Yewe uyu munsi ushaka pass anyandikira Anyway karagaciyemo hari ibintu urubyiruko cyane cyane urubyiruko uretse ko na papa bikora cyane cyane abagabo babahehesa bamwe tujye tuvuga yabona umuntu hari wabuziranye n'umuntu kandi afite umugore kubwira ati cyacana se cyangeraho gute harimo na bakomisioneri hari abantu babona komisiyo ari cyo kintu kibatunze gusa juste ari gutanga amapasi hari abatipe nge mbanzi bazanye n'abakobwa kwazi mu tipe abakobwa bakuye kumbi na kazi we ari yeranja niba tuvuge duhuye muri mu kirori n'urugero agahaburaniho mona Claire arafata nimero za Claire niba ari kumwe na Minyone afata nimero za Minyone niba ari kumwe na Pamela afata nimero za Pamela adashaka no kubadetinga oya ikshuti nyine mujye musohoka niki nihagira umuntu ukenera passe abakoze komisi niba amubonye wenda kuko abenshi nanugo bashaka passe toza kubigaruka ntago bashaka passe z'abantu kuvuga ngo babane oya passe hanini n'uburaya passe n'uburaya inshuro nka 80% nje niko mbibona n'uburaya rero iyo yakutsindiye gutyo wa mutipa mutera iki akana ayayayaya jo tukiri kuri icyo ngicyo warubikomojeho ngo nabantu bubatse ngendumirwa reka mena amabanga sindi buvuga amazina umunyesho bundi yanesheje umutwe ngo mana ngomba ngo Juliet ngwiki namwe twe mbere yuko nzo Juliet nahise muha link y'ikiganiro twakoze cyagiye ya gitumba Namwe ati basira nta kintu kuyemo ngo ndabizi ngo ndabizi ngo ari Marie so yakubitwaga mba he Namwe ati hari izindi nimero ndi bugo zitari za Juliet oya ujye ubigenza kuri jewe neza ubibesha kadari hungu ujye ubigenza kuri nibwo imigiti kuri yo nigaramiye bon je wenda ngereka mvuga ukuntu mbyumva passe hari abantu bafata passe hari umuntu twigeze kubiganira ibintu bya passe arambwira ngo passe nta kibazo ngo rega ngo nakera byabagaho ndambwira ati okay byabagaho gute ngo urumva ngo kuva nakera habagaho umuranga ese jo tugaruke ku muranga umuranga wa kera niwe wubu umuranga wa kera barangaga umuryango sibyo ukaba ubizi ngo runaka hari umuryango wenda wakanyemera sibyo yarukire mu mahoro mu byeyi nuko rivuze ibindi zina rizo ukabizi ngo habaye umukobwa
witwa Claire urumva kwa wenda mwaragenderaniyanye musanzwe wenda munashyingiranira uramuzi imico yabo bantu urayizi ukuntu bameze ariko uyu munsi umuntu ari hehe US my friend umuntu akubwira ati se ko nshaka umukobwa mu diaspora nta kuntu wanshakira agapasi ari muri America sibyo na uri kinyamakara wowe uri naha wenda umuzi nyine mu kigara muri secondaire urabizi ko yageze hariya wenda yabuze umugabo kavuga ati oke aba bantu ubwo ashaka mu diaspora uri hano nawe nkabamwibuka twigana nanubwo bitekereza wowe ureba ko gusa nta mugabo afite nsuhuje ariko nduva navuga amaze bivuge umuntu wageze pase guhe mu diaspora w'umukobwa ariko mana abi Rwanda aba mu Rwanda kuziranye n'abadiaspora benshi birumvikana bo hari uburyo tuba twagire bikizere urumva umuntu ari muri Amerika uri hano mu Rwanda ntumuzi bakaba bagize gute uko naba muke oya katwe kubera abana sibyo noneho abo ngaba kenshi abashaka no babana sibyo kubera yuko amurushaka nyine kubera afite amafaranga urabahuje Claire sibyo wa muranga wa kera yarabahuzaga imiryango atangira ikagenderana sibyo ako ju bisobanure neza yahuzaga imiryango ntago yahuzaga Juliet na runaka nyine nibyo nkumubwira cyo giye mwatangiraga mukagenderanira nawe ugashaka makuru y'uwo muryango ukanabimenya mbere yuko mujya kubana none undi umuhaye nimero sibyo baravuganye kuri WhatsApp bavuganye video call gasinakubwira udufoto ibiki sibyo bateguye ubukwe my friend batari babonanaho na rimwe ntago bizi na story ndayi urumva yes mugategura ubukwe aho ni kuri bya passes zigendanye no kuvuga ngo noneho mushaka no kubana muze gutera comment twabiseko turebwa nabantu benshi batari hano mu gihugu ibyo bintu turimo kubeshya ateguye ubukwe amweje amafaranga buri kintu cyose arabikoze birarangiye araje barabanye baragiye ejo ngo divorce ese undi mudatandukanye undi mwumva byagenda gute umuntu wenda nubwo nta muntu umenye undi ijana ku ijana ariko nano at least ubuzingu uyu muntu arakara gutya nzamwihanganira gutya ubuzingu uyu muntu byibura niyo muri kumwe yifata ariko guse uswari umushaka gushaka mugatandukanishwa nakantu gato gusa wowe kakubangamira wenda hari umuvandimwe twakoranye ikiganiro makuta arabivuga ati umugira umusazi ariko kereka nkubwire hariho umuntu ushobora kuba iyo utabonanye n'umuntu uzabicunge ni umuntu uvuganye ku itelefone ukuntu wamubona wamwumvaga biba bitandukanye n'iyo umubonye mwicaranye mukaganira mbona nkubone rero wa muntu mwavuganye kuri fone aje noneho azi neza yuko aje kuri deal y'ubukwe byanze bikunze niyo kabare kakageso kameze gute azakaguhisha ibintu by'iminsi ibiri urumva mukundanye gutyo muragiye murabanye ejo muratandukanye byaturutse kuki kuri nyirarunaka ruri hano Kigali uzi umuhungu wakubiswe ushakira kwigendera ushaka visa nkubwira ari ikindi kintu kijya kintangaza umuntu arakaguha na passe ku bintu yabanje kukubaza uzi ikintu kiba kibabaje tuvuge kameramani akwatse passe y'umuntu runaka yabonye kuri profile yawe nawe nka Juliet ntunaciye ruhinga nyuma ngo ugende ubaze wenda Claire umbwire ati shakire ko hari kanaka yansabye nimero yawe nyimuhe ukahita umupasa nimero yawe cyane birakorwa uretse ko nge nta n'umwe oya nta n'uwanze bya nsaza kukubaza nabivuze ntawe nzayiha kuko reka manze mbabwire kuvuga ngo reka tuvugishe ukuri kuvuga ngo uri ha mwana ngo ko muziranye ngo ameze gute ngo wamumpaye none se umuntu utabonye ngo wikundi umuntu utakubonye ngo akwikundire ubukire wowe tuvugishe ukuri pase nemera ko nka gatanu ku ijana hari abantu bijya bikunda ariko bikunda cyane cyane tuvuge nk'ubu mu Rwanda umutipe anyatse nimero yawe wenda amaze kubona ibiganiro byinshi avuga ati kera nkurikije wenda ibiganiro ukuntu agiye yitwaramo n'ibiki n'ibiki ndabona ashobora kumitsinga na karakta zanjye sibyo uburetse gato yo kwisigiza noneho akavuga ati sekereri nzamubona gute wenda tukaba tuziranye cyangwa wenda akabura nyine ukuntu akugeraho kambwira ati meze gutya na gutya ya Claire wa mpayini meze ya Claire ko nshaka ari kumuvugisha bisanzwe urumva atari ibintu bavuze ngo ngo wandemekira cyangwa nkiterete nkiterete nange ubwo nico cyo nari ngiye kuvuga
ndavuga ati niba ushaka umuntu at least ntabwo babikora mu bwenge wizo witu usho bundi bitangira gahoro nta numuntu rega koko wa ngo n'umuntu rega wituzo kugira ngo ndagukunda ya yes rero bisaba ngo mubanze mumenyane izo passe zagenze muri ubwo buryo abantu bakwanza bakamenyana bakigana gahoro gahoro akagenda wenda umukobwa nawe akamwiyumvamo cyangwa se niba ari umuhungu wari wabonye mbere akakwiyumvamo nibyo bishobora kuba successful ariko cyane no kuvuga ngo wandemeye koko harimo n'imvugo mbi kandi n'umuntu uzuvuga ngo wandemeye ngo ampa icyo cyane nke ntekereza ko adagamije kubaka ntabwo ari abantu nk'aba kenshi ntabwo bashaka kubaka gusa nyine hari umuntu uzakubwira atumva agakutira ariko se kandi benshi akaza kubwira tumva akarira kuri franka bati jewe mbwira igishoboka cyose ntabwo ngenzwa n'ikindi uriya mwana namubonye nshaka kumushyira mu rugo come on ubundi abakobwa reka tugaruka kuri iki kintu kuko abakobwa bababoneranye noneho rese ufata umuntu ukumva ngo wamushyira mu rugo nese urabizi neza ko azagukunda ubwo se ubizi neza ko ashaka kurujyamo ako kanya ari ready yarwo noneho ikindi kintu kintangaza jo kuki bumva ko umukobwa wese iki kintu njye nkibaza n'abantu bakurikira umuntu kuri social media bakumva ko niba kreri hano naje nkakugira inama uko ugomba kwitwara ese ubwiwe n'iki kiyo mico mbona hano imbere kamera ariyo mfite ninguhinduka aha abantu benshi ntabwo bazi ko okay ntabwo tubizi ntabwo tuvuze ngo wenda tugendera ku by'umubyeyi yavuze ngo niko bibisanzwe bimeze oya inshuro nyinshi ibintu abantu baza kuvugira kuri social media ari giye batari byo ya inshuro nyinshi hari igihe hari abantu babazi kwiyorobeka rero ukamubona ugakunda uko kuntu yaje yiyorobetse kuri kamera ukagira ngo uwo niwe muntu wa nyawe uri nyine ugakunda uwo muntu wo kuri social media kandi mu by'ukuri wa muntu atandukanye na OG na original yiwe ibyo akora bitandukanye n'ibyo agize gute n'ibyo avuga niba nakunze kurere kubera mba munayitonze nta kibazo kuri kamera kandi nkunda umukobwa witonda uvuga make ugize gute ukagira nk'uko uwo niwe kurere n'urugero wamara kumukunda wamara kumumenya ukavuga ati no we baramenye ntabwo ari we ntabwo yaba ari kandi wishyizemo muri wowe yuko ari kamezi rero iyo usuhubuka jeti nkwaniwe za kirere kirere mupanze ubukwe mu kwezi kumwe muhise mubana wowe uzi ngo ubanye nawe mu kirere wajya kubona hano bapanga mu cyumweru bakahita babana batari baziranye wow ibyo birasa ibyo byo rwose umva bimaze kuba ntuzi niyo mvurega niyo resulta ya nyuma divorce tubona nawe uzapanga ntuza mariage mu kwezi kumwe umenye umuntu uyipangire nabwo online uyipangire kuri telefone ngo kashi zirahari kashi ibyo bintu abantu bishyize nizo zimaze aba kuvuga ngo amafaranga arahari ngo nategura ubukwe ngo igice aricyo cyose ntabwo ibyo byerekana yo kuzakora urugo rukaramba kere wabonye hano atandukanye na kere wo mu buzima busanzwe urumva wa mu kere naguhayeho passe nkurangira nta muntu numwe numva ajya gutanga passe avuge ngo ariko rero nubwo muguhaye uyu muntu mukobwa ngo kumubona sikwari oya umuntu usigiye gutanga passe agenda avuga ukuntu umva umwana aritonda umva numubura mbese ni nka kwa kundi bajya bavuga ngo uzarebe ahantu wenda si ugushinyagura hapfuye nk'umuntu uburyo bamuvuga neza kandi ubwo hari uwo barebaserereye wenda mutera nk'ikintu ariko nawe azazarire avuga ukuntu uwo muntu yari umwana yagiraga neza yakoraga rwose yakundaga abagore yafashaga abagore oya iyo umuntu agiye gutanga pasi nta muntu ni ukuri kwiba oke batubwire hari umuntu wari waguha nka pasi niba hari umuntu warigeze gusaba pasi ahubwo ati mutipe nguhaye cyangwa se uyu mukobwa nguhaye nubwo muguhaye uyu muntu ntashobotse ntuzamuva ngo ntashobotse ntibishoboka ese abantu bose bari beza kuki nta muntu uratanga pase avuge ko uwo muntu atari mwiza akuzi impamvu batajya babivuga wenda impamvu nkeze ni uko umuntu n'ubundi uba ukeneye pase nibyo bya bindi twavuga ngo ntago aba akeneye kubaka aba akeneye icyo uri bumuhe akikomereza niyo mpamvu aba atari bujye mu bintu byicwa ibya gahunda byo wenda ntitwabitindaho ariko nk'uwo nguwo uba uri hanze aba akenshi aba ashaka gushaka si byo rero akamukurangira ibaze umuntu ukurangira umugore cyangwa umugabo mu kwezi kumwe ntari bukubwire ngo ni wenda tuvuge aragona ariko si hari abantu bagona nshuti yanjye I can't tolerate that are you sure serious nari tuzabanza uraranira we kugira ngo ibyo se ndabivuze hari n'inshuti z'umuryango mfashe cyane ndakwiye
nuko baza sister oya ariko reka mubwire Julie hari umuntu gonda kwishuri hari umuntu uziko ntabashaga gusinzira nago kubita ingoma inka yita mutsinzira ikibazo ahubwo naje gusanga abantu bose bagona really nuko ku imana nawe uragona oya sawa yo ibeshye ugasinzira mbere y'undi ugasijyama nyine unaniwe cyane uragona ariko imigonere nayo ibitandukanye square imigonere ukanga abajura hari umuntu ugora mu nzu ukaba nta mujura wayiza yakumva kigona kigera ku buryo ataranyumvishije umva tu ngirago ibazo washatse umuntu uhubwo tarubizi ni pasi baguhaye ni kujya mwinginga nkaryama mbere ye kuko njyewe uyu hari umuntu ugora usinziriye uri mu bitotsi ugakanguka nta bintu byinshi shama no muntu ufite na experience oya ndashaka kwinginze na experience afite ariko hari abantu bagona pe rero n'urugero nyine ariko rwa blague n'uhari utuntu umuntu akora ushaka umuntu utamuziho kubera nyine baramubuhaye ntumuzi cyangwa aha hari akandi kantu umuntu yigeze kumbwira kuri passe cyane cyane ku batipe umutipe ngo yagusabye passe uri umutipe mugenzi we ahanini ngo passe umuha ni umukobwa n'undi warabonye aha urimo kubyumva nyine muba mwarakanyujije ukabona nta kigenda cyangwa se wenda kiragenda ariko nta yindi gahunda ndende mufitanye sibyo ukabona kugira gute kumumuhereza ibaze wa muntu niyo mwabana abizi neza kabanye na ni nka deshe y'umushuti we wa kera abizi neza n'ubundi niyo n'akantu kose wakora ahita gucyura atisa n'ubundi se ko ari uwajiyese cyangwa ko ari uwa William n'urugero agata bati se ubundi se wowe ninde utakuzi ukabona n'izango nyine zibanye mu manegeka wowe n'aba girlfriend na boyfriend bisanzwe iyo ukunda n'umuntu n'abana babiri n'abana babiri byatari ok ntabwo ari mwese n'abakobwa si beza hari abantu turi babi abantu muri rusange ariko icyo kintu cy'uko cy'amapasi akenshi ni ku bahungu kuri icyo cyo kuvuga nyine akaguha umuntu bagacishijeho ntekereza ko nta n'umukobwa ahubwo waguha pasi y'umuhungu bayigacishije kuko bamufitiye ishya reka abakobwa bagira ishyari abakobwa uzi ko umukobwa agafuye n'umu ex we mwaratandukanye uruma nta kindi kintu mufitanye ahubwo numva revo yo gufuha irenze nk'ubu si turi inshuti nkaba nagufira nkanagufuhira ku mugabo wawe umva ukuntu abakobwa bafuha kubi ntimwenda kubana nta kintu mwenda anyway wende cyo mwakora cyo ntawamenya byose ni kumwe nawe no ku buzima busanzwe abahungu abagabo se katara ngo yarashatse shawe urumva ashobora umushobora no kwibeta mukabikora ariko ntiyenda kukugira umugore we ugasaba umuntu arafuha gutyo tu urumva ubwo rero niyo mpamvu abakobwa kuvuga ngo aguhaye pasi muntu wanjye niyo mpamvu nanjye nkukomeye ikibazo ugiye kuba nkukomeye wagira ngo urafuha nanjye sinzi ikibazo mfite bantu banjye bantu badukurikiye ariko njyewe ariko ari kuva kera urabizi I know right niyo mpamvu pasi uko aba yakubonye njyewe rero birantangaza nk'ubu se ukuntu aba yaguciyeho biba bimutwaye iki kuba yanca nimero ziri izanye n'iza byose biriho ndakanganya se oya ikintu kiyitse sa abantu bashaka kuguha mesaje bazicisha kuri njyewe nanjye abazishaka kuziguha bakazishaka kuziguha kera still right now ibintu mubwira ndaguha na screenshots nuko ntamutamaza rero bivugire ku kare ujye ubahereza za nimero i Madrid ko bahazi njongera ngo twasoza ariko ikintu kimwe cyo ndibuze kuvugaho ikintu kijyanye na pasi si uko ntazemera ariko njye numva ko ibyiza ari uko ihurire n'umuntu umushime mumenyane umenye ngo ateye gutya akunda ibi yanga ibi nabyihanganira sinabyihanganira ikindi ku bantu mutanga pasi please niba wumva ushaka no kuyitanga bimenyesha ugiye kuyiha kuko ari igihe usanga ufite nka nimero z'abahungu hari ikintu bajya bavuga ngo nyine ngo abakobwa bakunda kubaza ngo ninde uguhaye nimero yanjye ngo ibiki n'ibiki ariko on one hand biba bikenewe jo hari igihe usanga nk'abantu nk'abahungu batanu bakwandikiye ntimubazi nta n'ahantu basi bibuka mwahuriye n'abakobwa mujye mubihanganira for real njyewe si ukuvuga ngo si uko ntazemera ntabwo nzemera totaloma kuko niba ikintu gifite porosantaje ya 2% kuba cyaba successful nyemera mu bike 98% pasi ntabwo zikunda niba wiboneye umuntu
ikundira umuntu wabonye mwahuye amaso ku maso sibyo cyangwa se umuntu ubona mushobora kubonana ariko kuvuga nawe akukunde kuvuga ngo ugiye kunyura kwa runaka runaka nyuze kunyuza kwa runaka runaka mpaka ibyo ntago byo bikunda gukunda rwose ibintu nk'ibyo reganeje undi ntago abonye itangazo se byari bu byiha byanangiriza abantu batanga amapasi n'usanga inshuro nyinshi nyine havamo ibintu byo kuba abantu baserereye amavi bakayateringura abo bambitse bametejo bakayakuramo abayimaranye aha imyaka itatu abaterere imyaka itatu bishize bakizambaye urumva ntabwo yaje gusanga bitavamo yarahubutse kwako umuntu wamuhaye ntabwo wa muntu wamutaki ushaka kubaka babikugire muzagura kimaje okay muze gutanga comments uruga rwacu babyemewe urese ibitekerezo bye rwose biremewe ariko ngiye nka Juliet rwose nifatanyije na leta ntago passe kwamaganya uwo muco passe umuco wabo wa mumpaye wa mundemeye abari nimvuga idashimishije umuntu aremera undi inka akakuremera akamuyisambura akakugurira agacupuka gasoma ariko ibyo kuremerana abantu wapi muturemere kuri TBT mukora subscribe ya passe wewe katubashimire rero mwe mwese mwakomeje kubana natwe igitekerezo cyose ufite uracyandika munsi aho mu buryo bwa comment ushaka ko twazanakorana ikiganiro hari imano runaka ufite nabwo watubwira tukaguha ikiganiro nta kibazo Juliet wakoze kubana nanjye wakoze cyane Claire Comment on your Mbazende. Ego, Mbazende. Murakoze cyane mutaka. Ciao.